narabibabwiye kurengana kw'abatishoboye amaraso atariho urubanza n'ubutinganyi bimanura imana kuruta isengesho ry'abakiranutsi. Ibyo bituma imana imanuka, ibyo biratuma Kristas niyo tutababwira ngo araje ibyo bizamuzana. Hari ibintu bibabaza kubona leta ari iri gukora contribution kugira ngo igaburire abakristo birirwa babaha ibya cumi. Ni ikibazo kubona leta ishyiraho abantu bajya gukura abantu amavunja bafite ahantu abantu basengera. Mwirukankira kujya mu migabane, mwirukankira kujya mu bihugu, benshi bagenda nta sezerano, mugatwara inyandiko mpimbano, mugahindura amazina, mukitirirwa abandi, mukajya aho ngaho. Mwihangane dusenye Karande. Yesu ashimwe cyane, inshuti z'umusaraba, mugira amahoro ya Kristo Yesu. Ndabasuhuje mbifurije humure ribonerwa mu Mana, ribonerwa mu kwizera, bifurije amahoro n'urukundo rw'Imana biganze kuri mwebwe. Imana y'amahoro, se umwami wacu Yesu Kristo, kandi Imana nyiricyubahiro, Imana nyirubuntu bwinshi n'ubwuzu, Imana itanga itishama ibaho umugisha. Turamenyeranye ku Mukanguzi TV nk'ibisanzwe, ariko kandi ndagira ngo mbigombe mbasabe uyu mwanya ahuri ibyo uri gukora aho uri hose, niba wemeye ko dusangira ijambo ry'Imana, reka tubanze dufatikanye gusenga, dutegure imitima yacu ko mbere na mbere Imana ubwo uyu mwanya uhaye Imana utange utanze kugira ngo umugisha ubonerwa muri Kristo Yesu kubw'amasengesho, kandi imbaraga zo gusenga zitange impinduka mu buzima bwawe. Turabashimiye rero, turabashimiye ko uyu mwanya muduhaye, kandi dushimiye Imana ko mu bantu iraritse ngo bumve ijambo ry'Imana namwe murimo. Dushimiye Imana ko Imana ikoriyanse kuza ku Mukanguzi TV kugira ngo wumvire ijambo ry'Imana. Ntabwo ari ibisanzwe kujya ku YouTube ugahita uza ku Mukanguzi TV. Ni Imana ikureshya, ni Imana ibizana abantu bayo kugira ngo bumve ijambo ry'Imana. Niko Kristo yavuze, yaravuze ngo nta wuzaho ndi atarehejwe na Data. Ntabwo nawe ushobora kujya kumva ijambo ry'Imana Imana idafite impamvu yaryo. Rero turabashimiye, dushimiye mwe mudukurikira umunsi ku munsi kugira ngo dukomeze gusangira impamvu z'ibyiringiro byacu. Dushimiye mwebwe murayikinga mu mukora layiki, dushimiye mwe musangiza abandi ijambo ry'Imana mubahaye link. Yesu abaha umugisha iyo musheyaringa mwebwe mubikora munyuzwe munezerewe, ariko ingaruka zabyo ziruta umunezero mwa mufite. Ingaruka nziza, inyungu zabyo ziruta umunezero mwe muba mufite, ziruta gufashwa muba mufashijwe, kuko nimugera no mu bwami bw'Imana ibyo bizaba urwibutso rw'abera. Yesu abaha umugisha. Dushimiye namwe mwakoze subscribe kugira ngo tujye tubana uko dushobojwe. Narabibabwiye, nta muntu dufite umwenda w'umubare runaka w'abantu badukurikira keretse Kristo n'abera. Turi mu mwenda w'urukundo kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana. Niyo mpamvu iyo tubwiriza tuba duhatwa, biba biduhata muri twebwe duterwa ishyaka n'Imana kugira ngo tubabwire ibyo Kristo ashyize kuri twe. Kandi tunyurwa cyane na komenti zanyu iyo mugenda mwandika mutwereka uko mwakiriye ijambo ry'Imana. Imana ibibahere umugisha. Reka dutegure imitima yacu dusenge. Aho muri ubabaye, Imana y'amahoro imubere ihumure, unezere bikomeze ibyishimo byawe. Kandi wariraga, Imana ikubere ibitwenge. Waribwaga n'umubiri, Imana niyo mushobora, niyo ishobora byose. Imana ibahe umugisha. Data wa twese mwiza, Imana nyir'urukundo n'ububasha, Imana nyir'icyubahiro n'imbaraga, Imana nyir'igihome idukingira amanywa n'ijoro, Imana se umwami wacu Yesu Kristo turagushimiye. Uduhaye umwanya wo kugira ngo twumve ijambo ryawe, tuganire na bene Data. Ari ababyarwa n'ijambo ryawe uyu mwanya bakumva bizeye Imana ihoraho, bagahindurwa naryo, bagahinduka abana, ubaho umugisha. Ari abaryumva barabyawe nawe bagasubira inyuma bakagwa, ubabyutse. Ari abaryumva bahagaze, ubakomeze. Ni wowe rutare rwacu, ni wowe gakiza katanyeganyega, ni wowe bwugamo twugamamo ntituvirwe. Muri wowe nta n'igitonyanga kitugeraho.
ndagusabye kugira ngo abanyantege nkeya utubera amaboko, abanyimbaraga ukomeze utubera imbaraga, kuko hejuru y'ibyo tuzi hari ubumenyi buba muri Kristo, hejuru y'ibyo dushoboye hari ububasha bw'Imana, hejuru yaho tugera hari Imana izatugeza ahandi. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye mwana. Kangura imitsi yari irwaye, indwara zo mu mubiri w'abakwizera tuzimenyesheje ikiganza cya Kristo gikiza, amaraso tuyamenyesheje ya Kristo yavuye. Mwami nyagora ku ngoma turagushimiye, buri muntu wese mu rugendo arimo mubera Imana nyama, tubera Imana mwana. O tubera Imana da Mesiya, tubera Imana mwana, tugenderero tubera Imana Yesu, utubera Imana mwana. Ndagushimiye bantu zibaba yari babonye guhamya kwa Eliya, Imana igaragaye baravuga ngo uyu munsi biramenyekanye ko Uwiteka ari we Mana. Kuri ubu buzima bw'uyu muntu kuteza amatwi ukumva muri twebwe, ntabwo twebwe dushaka ngo batumenye, niyo batureba ntibatubone, ariko bakabona imbaraga z'Imana, niyo batakibuka ni seti wabaganirije, ariko bakibuka ijambo ry'Imana ryavugiye mu matwi yabo. Abahanuzi barapfukamye baravuga ngo tumenye ko uyu munsi Uwiteka gusa ari we Mana. None uyu munsi Imana niba Imana isenye ibicaniro bya Bayali, mwami usa n'igicaniro cyawe muri twebwe. Wongere wenyegeza umuriro wawe mwami, wongere wenyegeza umuriro wawe mu bakwizera, wongere wenyegeza umuriro wawe data. Gandira n'ubwenge bwacu aho muri confusion, wongere ubukure mu rujijo, kuko iminsi yo kwiyobagiza n'urujijo rwacu yakarindagiza warayirengagije. N'uyu mwanya naba ariko bigenda, intambwe zacu hari aho zakandagiye hangana n'uko twatekerezaga, hatanganaga n'uko wowe wabishakaga, kuko inzira zacu ziraciriritse, n'imbere yawe ntizigira agaciro, ariko inzira zawe muri twebwe zitugeza ku mugambi wawe. Uyu mwanya ndagusabye kugira ngo uyobore ibirenge byacu, uyobore amaboko yacu, ururimi rujya kuvuga ibyo udashaka ko aba bantu bumva, rugobwe ibyo twibukaga bidateguwe nawe, byibagirane ibyo udashaka ko bigera mu matwi y'abakwizera, ntibyibukwe muri aka kanya mu izina rya Yesu Kristo. Ibiganza byacu bijya gukora, ntubyemere imirimo y'uburiganya, ibirenge bishinga ntubinyuze mu nzira yo gukiranirwa, ahubwo tubera Imana. Amaso yacu areba, ntutwemere tureba ibiturangaza amatwi niyumva, ntitwumve ibidutera kukuvaho, ahubwo dukomereze muri wowe kubw'imbaraga zawe. Mwami nyaguhora ku ngoma, nasanze utajya uhamagara abakomeye, ukomeza abuhamagaye, kandi ntureba abashoboye, ushoboza abuhamagaye. Turagusabye gushoboka, imitima yacu yicure, tuvuge utire, dukure mu inkamba, duhindura bushaka ko tuba budushyire mu nzira ushaka ko tugendamo. Twebwe imigambi yanyu yacu inyurana n'iyawe, ariko turakwihaye mu byo dutekereza, uko tugenda, uko dukora, aho twayobye, uko twanyuze, twose turakwihaye. Tuyobore, dushyire hazima umubiri udukoresha, uhindure ube umubiri w'igitambo gishimwa n'Imana, ariko kugukorera kwacu gukwiriye. Ineza Imana igaragara, kinga urusengero rwo mu mitima yacu, Mwuka Wera kora amateraniro, ubugingo bwo muri twe buhimbaze, imbaraga z'Imana zigaragare, rurembo rw'abakiranutsi rukinguke, ikirere turagikinguye kugira ngo dutandukanye na Karande, dutandukanye na kavukira y'umubiri, twongere tubaranwe na Kristo. Utubarire mu Mana, utubarire mu Mana, twibonemo dawe, twibonemo Yesu, twibonemo Kristo, twibonemo mwami, twibonemo mwami. Ibyubatswe n'abantu bitakunejeje tubisenyesheje umusaraba wa Kristo. Poria sonemonda ya sakita ya sinimo, mu izina ryera rya Kristo. Emanuele, Emanuele, Imana iri kumwe natwe, Imana iri kumwe natwe. Kangukira gucyaha imirama yari duhagaritse imitima, kangukira kwirukana ibitari ubushake bwawe ku buzima bw'abakwiringiye. Ndagushimiye mwami, dufasha iki kirere kugira ngo twemerere tukivugire mu izina ryawe, ibiguruka bimenye ko Kristo ari we mwami. Oh,
ufasha ubu butaka kugira ngo nibikururinda hasi bimenye kwa Kristo Yesu ari we watsinze. Dufasha ibigendera mu nyanja kugira ngo tubigere ngo bihimbaze uhoraho. Ibimera byose bimenye ko Imana ari yo nziza, bimenye ko Uwiteka gusa ari we Mana. Amajwi yose avuge kuri uwera. Majwi yose avuge kuri uwera. Majwi yose avuge kuri uwera. Majwi yose avuge kuri uwera. Ubuturo butashyiriweho Imana. Uyu mwanya tugambuye ubutware. Uwimye ingoma atimitswe n'Uwiteka. Uyu mwanya tumenyesheje ko ingoma iganje ari ya Kristo. Ineza y'Uhoraho. Ubutware bw'Imana bari bwo bugaragara. Mwami ndagusabye kugira ngo umutoya wo mu bantu, umuto wo mu bantu umukuze, umunganye n'umukuru wo mu bakwizera. Ndagushimiye. Ndagushimiye mwana, ndagushimiye Yesu. Vugana n'ubu buzima bwari bwarananiwe, wongera ububwire gushobozwa nawe. Uvugane n'aya maso yagiraga amarira y'umubabaro yamenyesha amarira y'ibyishimo. Vugane n'uyu mutima wagiraga intimba ihoraho ububwire umunezero w'agakiza. Ongera uvugane n'uyu mubiri ububwire ibyawe. Ganira natwe uyu mwanya w'ijambo ryawe. Ongera ukangura ibyumviro byacu kugera ku munsi wo kuvuga ku ijwi ry'Imana. Ndagushimiye Yesu, ndagushimiye mwana. Urukundo rwawe wankunze rurushimba rakurupfu nirwo rwanza nyemurugo nishimiye ubuntu bwawe nagushimira gute wowe wankunze wahinduye imibabaro yanjye bitwenje mbaye wangu amarengusi Yesu. Twebwe abari bashyizwe kure kubw'akavukire y'umubiri watwigije hafi kubw'amaraso. Aho dushyize naho turahashaka ubutsinzi bwawe kubw'amaraso. Hari ukuba kuruka twegeza hafi, hari no kuba hafi yawe tukahageragerezwa n'umubi, tukahaboherwa n'abandi babi. Ariko ndagusabye aho dushyize hatubohorere, tube tubohotse rwose. Jambo ryawe ryarabimbwiye ngo hahirwe umuntu utoranya, wamara kumutoranya ukamwiyegereza akarya ibyiza byaheraho mu rusengero. Uwo muntu utoranyije ujye umushyira mu gikari. Igikari cy'inzu yawe gifite ibihembura, kandi ibi bihembura ntabwo ari nk'ibyabisi. Duhe guhemboka mwana. Ndibuka umutambyi abwira Dawidi ko abantu bashonje. Aramubwira Dawidi abwira umutambyi ngo abantu barashonje. Aramubwira ngo urubura burizo imitsi imihari. Niyo abagabo birinze abagore, niyo abasore batakiraniwe, niyo abakobwa batigeze biyobagiza, niyo ababyeyi batiyobagisha. Ariko ngushimiye kuri Imana igimenye ibikwiriye mu gihe cyabyo. Izina ryawe nirihimbazwe. Twambika umwambaro wawe kugira ngo uhishe isoni zacu. Twebwe ntitwari gutinyuka kukwegera. Ariko twibutsa amaraso ya Kristo. Ntabwo twari gutinyuka kuvuga Imana, ariko twibutsa imbabazi zawe. Ntabwo twari gutinyuka kuvuga ko turi abana b'Imana, ariko twibutsa uburyo watubyaye. Izina ryawe nirihimbazwe. Urakoze Yesu. Ibi tubisenze ku bwa Kristo watsinze byose, none n'iteka ryose. Amen. Imana ibahe umugisha. Reka dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abacamanza. Ijambo ry'Imana mu gitabo cy'abacamanza ni igice cyaho cya gatandatu, turahera ku murongo wa 25. Imbanziriza amagambo yaho cyangwa umutwe w'ijambo haravuze ngo nuko umutwe w'ijambo haravuze ngo Gideoni asenya igicaniro cya Bayali. Nuko iryo joro ry'uwo munsi Uwiteka aramubwira ati: fata impfizi ya sonoya, ufate n'indi ya kabiri imaze imyaka 7, maze usandaze igicaniro so yubakiye Bayali.
uteme asera iri hafi yacyo maze wubakira Uwiteka Imana yawe igicaniro kukanunga kubatsweho igihome ubyitondeye iri jambo mu ryumu ubyitondeye kandi ufata imfizi ya kabiri uyitambe w'igitambo cyoswa ucyoshese inkwi za ashera mu yandi magambo inkwi cyangwa se ibyo uri busenye kuri ashera aba ari byo ushyira mu muriro ubitwika ubyoshesha igitambo uri buteme hanyuma 27 nuko Gideyoni ajyana abagabo 10 bo mu bagaragube abigenza nk'uko Uwiteka yamutegetse ariko yabikoze ninjoro ntiyatinyutse kubikora kumanwa kuko yatinyaga abo mu muryango wa se n'abatuye muri uwo mudugudu bukeye bwaho abo muri uwo mudugudu babyutse mu gitondo kare basanga igicaniro cya Bayari haleluya cyasandaye na Ashera yari hafi yacyo yaguye n'imfizi ya kabiri yaguye n'imfizi ya kabiri yatambwe hejuru y'igicaniro cyubatswe muri iryo joro 29 barabazanya bati ninde wakoze ibi barabibaririza bamenya ko ari Gideyoni mwene Yowasi wabikoze nuko aba muri uwo mudugudu babwira Yowasi bati sohora umuhungu wawe apfe kuko yasandaje igicaniro cya Bayari agatema Ashera yari hafi yacyo Yowasi asubiza abamuhagurukiye bose ati murashaka kuburanira Bayari cyangwa murashaka kumukiza ati ushaka kumuburanira bamwice hakiri kare niba ari imana niyiburanire kuko basandaje igicaniro cyayo 32 nicyo cyatumye uwo munsi Yowasi yita Gideyoni Yerobali avuga ati bari nimurege kuko yasandaje igicaniro cyayo mwakire neza iri jambo ku bwa Kristo Yesu Yerobali ni izina ry'igisebo byari bivuze ngo Bayari ntiyishoboye byari izina ry'igisuzuguro cyo gusuzugura Bayari ni mureba neza Yerobali ni Yowasi ubyise umuhungu we Gideyoni byari bivuze iki byari bishatse kuvuga ngo wasuzuguje Bayari Imana ishimwe ndagira ngo tuvuge iri jambo umwanya mutoya tuvuge ngo sani gicaniro ndagira ngo tuvuge iri jambo tuvuge ngo sani gicaniro turi kuri iri jambo rya Gideyoni reka tugaruke gatoya Yowasi avuka mu muryango wo kwa Manasi na numwa Biezeri Manasi ni mwene Yosefu muribuka Yakobo ajya guha umugisha Yosefu amumenya yaramubwiye ngo abo wabyaye tutaramenyana reka bambarweho nazi kuhari reka babarwe kuri nje mbaho umugisha Yosefu afata Manasi na Efurayimu arabatwara ntabwo nibuge gutinda muri ayo mateka ariko ni bene Yakobo nubundi abangaba Bibiliya irabavuga na teoloji ivuga ko bari abana b'imfura kuvuga ngo nabana b'imfura bitewe naho baturutse naho bavutse kuko ni mubyibuka sindi buze gutinda muri ayo mateka ko ndagira ngo tuvuge ku gicaniro hanyuma dusenge ni mubyibuka Gideyoni yari hejuru arimo asekura ingano muri iki gice cya gatandatu arimo arahura ingano kandi aho yahuriraga ingano hari mu muvure hejuru ku musozi abandi bari mu buvumo izo yahuraga zari zo kugira gute cyari gitutsi ku Isiraeli kunyagwa umwero w'imyaka no guterwa bejeje byabaga bivuze ngo yabamereje imyaka n'umwero ntiyabahaye amahoro ku munsi w'isarura byari bivuze ngo yarabaretse murahinga murangije mureza hasarura abandi nibyo mwashyize mu bigega bitwarwa nabandi guterwa mu gihe cy'isarura ntabwo abafilisitiya n'abamidiyani gutera abisiraeli mu gihe cy'isarura ntabwo bapfaga kubikora gusa byaragasuzuguro kavuga ngo iyo mwita Jehova iyo mwita El Shalom Shaddai Jehova iyo ntigeze ibabera mahoro
mwavunikiye twebwe babanyaga umwero w'ibyo bejeje bikaba bisobanuye ngo twebwe tubatwaye ibyo mwejeje turarusha imbaraga mwe mwahinze kandi turya imitsi yanyu icyakabiri n'Imana yanyu tuyirusha imbaraga kuko mwatewe ihari tubatsinda ihari biravuze rero ngo yabahaye imvura yo kugira ngo mwereze twebwe bikaba gasuzugura abisiraheli n'Imana y'abisiraheli Gidiyo nabibonye aravuga ngo ntibishoboka ko mwadutwara ingano zose aravuga ngo reka zimwe njye kuzihura nzihishe abafilisitiye iryo shaka ryonyine yagize ntabwo nashimye gutinda ku mateka ya Gideo ya Gideon ya Yerobali nagize ngo tubanze tuganire ku gicaniro cy'Uwiteka iryo shaka Gideon yagize gusa rivuga ngo Imana yanjye ntigasuzugurwe cyakabiri umwero wacu ntukanyagwe mu mwero w'abizera harimo urubyaro harimo urugo harimo akazi harimo imirima harimo amashuri harimo umutungo juste umwero w'abizera n'umugisha impamvu navuze ngo dusa n'igicaniro hari abantu bafite umurage mvukanwa bagira ngo n'umugisha waturutse ku Mana kandi bayari yarawuriganyije uyu mugisha umugisha mvukanwa n'umuvumo mvukanwa byose n'umuruho ku muntu iyo bitari mu mugisha w'Imana byose n'umuruho bwambe Gideoni marayika w'Uwiteka acyumvisha ka Gideoni agize akibona Gideoni atari mu buvumo areba abagabo b'abanyembaraga baryamye areba ingabo za Isiraheli zashiriye mu buvumo arangisha aravuga ngo Uwiteka we ntibikabe ko badutwara umwero wa ntibikabe ko badutwara umwero wa nibutse umukobwa nakunze naramukunze wagiye gusenga abwira Imana ngo Imana yagiye gusenga Imana iramubwira ngo nta mugabo nakuremeye iramubwira ngo ntabwo uzashyingirwa umuhanuzi wa mbere babiri batatu babaye batanu umukobwa afata umufuka w'ibitaka arazamuka ajya ku musozi abwira Imana ngo Nadamu wamukuye mu mukungugu hari ibintu bitagize icyo bitwaye Imana ariko kandi bitagize n'icyo biyimariye kuba wararurira amarira yawe ntacyo yatwara Imana ariko kandi no kurira ntacyo bikumariye umukobwa akubita umufuka w'ibitaka hasi abwira Imana ngo waremye Adamu mu mukungugu uramubumba bumba iramubwira uti umurema sinza aho wakuye amazi wiyeranje nta mugabo wandemeye ariko nkuzaniye ubutaka kuko njye ubuzima ndimo ndamukeneye akubita ubutaka hasi aravuga turema Adamu Eva ntiyarahari nanjye ndagiye uzampurize nawe mu rugo rwanjye nawe ndashaka kubaka hari abanyamyanzuro bafata umwanzuro kandi nkunda abantu b'Imana iyo barimo basana ibicaniro afata umwanzuro agasa n'umwanzuro afashe akubita ibitaka hasi arataha Imana imuremera umugabo arashyingirwa hari umugore wabyutse mu gitondo umunyakanani kazi afite karande ya kanani kanani ni mwene Nowa ni umwuzukuru wa Nowa uyu kanani ise yaragiye abona Nowa yasinze arakomera avuze induru ngo nimuze murebe data yambaye ubusa Nowa akangutse ntiyavuma umuhungu we avuma umwana w'umwana we mu kinyarwanda cyuzuye n'umwuzukuru kuyavuma umuhungu yari kuba ikigoryi akajya yishyura iby'ubugoryi umuhungu yangije aravuga ngo ubwo umbereye ikigoryi reka mvuma ubyaye nawe ab'ikigoryi akwishyura iby'unkoreye umbereye ikigoryi umwana wanjye reka mvuma umwana wawe nawe azagukorera iby'ubugoryi ahamagara Kanani aravuga ngo Kanani uravumwe ngo uzabe umugaragu w'abandi bagaragu mu kinyarwanda cyuzuye mu bakene bateranye bari mu nama Kanani azaba ari umukene wo mu bakene noneho ni haba inama y'abagaragu Kanani azaba ari umugaragu wo mu bagaragu mu yandi magambo ntiyagira umuntu n'umwe Kanani azigera ajya hejuru ngo amusumbye ubushobozi amusumbye uruvugiro no waragenda avuguta umuvumo w'ikivuguto awukubita Kanani
Imana irebye Kanani iyibona nk'itabaho ibwira Aburahamu ngo haguruka uje mu gihugu nzakwereka imuhi cya Kanani. Kanani yari ahari. Itanga igihugu cya Kanani kandi Kanani ahari. N'uyu munsi Abanyapalestina baracyarwana na Isiraeli kubw'iryo sezerano ry'Imana ryari ryaturutse mu muvumo wa No. Nagira ngo mbabwire ijambo Yeremiya yavuze. Yaravuze ngo ba data bakoze ibyaha ngo none ntibakiriwo ngo ariko twebwe turi mu ngaruka zabyo. Nagira ngo munkurikire mu nyumva. Hari ibicaniro byinshi umukristo mbere yo kugira ngo umuntu agira ikindi kintu akora ugomba kwizera Yesu nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe. Iyo wizeye Yesu bigukiza urupfu rwa kabiri. Kwizera Kristo ntabwo bigukuraho karande. Kwizera Yesu bigukiza urupfu rwa kabiri bikaguha imbaraga zo gutsinda ibyaha kuko Kristo ntiyadukijije ibyaha. Yadukijije urupfu rwa kabiri. Hanyuma bamaze kurukira bafite imbaraga zo gutsinda ibyaha. Iyo utabitsinda ubukiri imbata yabyo. Ubutarakira imbaraga zihindura zituruka muri Kristo Yesu. Karande umuntu ayicisha kuba wayimenya. Kuba wowe wamenya huri. Kuhava nibyo bihagukura. Urugero aho uhagaze nona ntabwo ari ngombwa kubwira Imana ngo hanterure ngeze hariya. Ine bushaka kwicaraho. Si ngombwa kubwira Imana ngo nterura kuri iyi ntebe unyicaze hariya. Hari imirimo Imana yaduhereye ubushobozi bwo gukora ariko ikibazo gituma idakorwa nuko tutazi ko dufite imbaraga zo kubikora. Ndagira ngo munyumve. Ntabwo Imana yari gukora ikosa ryo gutandukanya inyanja itukura aho Mose ari kandi afite inkoni. Ahubwo icyo Imana yagombaga gukora yagombaga kwibutsa Mose ko inkoni Imana yishyizemo ubutware igaha Mose ubushobozi bwo gukoresha ubutware bwari mu nkoni. Hanyuma Mose yamenye imbaraga z'inkoni afite agatandukanya mu inyanja kabiri kuko Imana yarambwiye ngo niki gitumye untakira. Kandi ibituma ataka birahari. Aratakizwa nuko iyo abo badakingira ntibubaka ngo urugo rukomere. Birahari bituma utaka ntawukora ngo atere imbere ntawubaka ngo ruhame. Nta urye ngo bimugere ku nyota ntibibaho. Afite ibituma ataka ariko Imana iracyabaza ngo niki gituma utaka. Hari ibikurimo nawe urimo utaramenya imbaraga zikuriho. Nagira ngo tuganire kuri iki gicaniro. Abakristo benshi ntibajya bemera ko karande ibaho ariko igitangaje ikabagaragaraho. Mu yandi magambo karande iragenda igaparika nko mu mugongo. Uwo banyuzeho wese akayibona ariko imbere y'amaso yabo ntibayirebe. None kuko batayibonesha amaso n'imirimo yayo ntibayibone. Ibyinshi tugira bituruka kuri karande tubyita imirimo ya Satani. Ni munyumve. Uyu mugore mu gitondo yarabyutse arebye umwana warwaye abadayimoni ariruka ajya kureba Yesu. Yesu amubonye abona n'umunyakanani kazi. Umugore aramubwira ngo nkiriza umwana aterwa na dayimoni. Yesu arambwira ngo si ngombwa gufata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Yesu arebye uyu mugore abona ni imbwa. Abona suwa kugirirwa neza dore igitangaje. Abigishwa bahindukiriye Yesu baramubwira ngo mwirukane kuko aradusakuriza. Yararirimbye ngo nkiriza umwana Yesu aramureka. Wagirisha umwana aramureka. Hari ibicaniro basogokuru bubatse basobubatse bituma Imana itakumva. N'uyu munsi reka mbabwire igicaniro cya mbere umuntu ahura nacyo ni kavukire. Uvutse babandwa uba waramuritswe uba waratambiwe amaraso yagiye yafeta yawe maraso. Kugira ngo icyo gicaniro kikuveho nuko umenya ko cyakubatsweho. Wamenya ko cyakubatsweho ukagikuzaho andi maraso. Kwa maraso akurwaho nandi. Amaraso y'ibitambo byatambwe akurwaho na ya Kristo Yesu. Amaraso y'umuriro batwikishije ibyo batwikaga akurwaho n'umuriro w'umwuka wera. Igicaniro cy'umuriro Mana ishimwe. Mana yabwiye abarewe ngo ntimukemere uwo muriro usinzira.
Imana ishimwe. Yabwiye abarewe ngo ntimukemere umuriro wo kugicana rusinzira. Hari karande abantu bagira baramuritswe gusa. Ariko hataratamba bataratambiwe ibitambo by'amaraso. Iyo karande ikurwaho n'ikibatsi cy'amasengesho. Iyo umuntu yatambiwe n'amaraso ikurwaho no kwizera Kristo nk'umwami n'umukiza. Hari karande yakavukire, kavukiri guhizina, kavukiri guhumurage, kavukiri tanga ibintu byinshi. Hakaba karande yaho umuntu avukiye ko uturere situmwe. Ababizi n'imandwa ntizari zimwe. Abagirwa banyu amasezerano bagendaga bagirana n'izi n'imandwa. Ibyo nabyo sinjya kujya mu mateka y'ibigirwamana, sinumva nshaka no kubivugaho. Ariko icyo nshaka kuvuga nona, ubaka igicaniro cy'Uwiteka kugira ngo ugisenyeshe ibindi bicaniro bifite uruhare kuri wo. Uyu mugore w'umyaka nani kazi, ariko mana we, Imana iguhishurirwa umenye icyo ukora mu gihe gikwiriye. Uyu mugore w'umyaka nani kazi, Yesu yaramubwiye ngo si ngombwa, si byiza gufata ibyo kurya by'abana ngo mbijugunyire imbwa. Arangije yikubita hasi aravuga ngo imbwa nazo zirya ubuvungukira. Mu yandi magambo, kugira ngo karandi kuveho ni ukumenya ko ikuriho, ukemera gucira bugufi uyigukuraho, ukaba imbata ya Kristo nk'uko bagutanze bari imbata y'ibyo basengaga. Niyo mpamvu Imana zaratuwe n'Imana mugomba kuyitura. Ibigirwamana byaratambirwaga n'Imana, nimuyitambire. Babihaye umwanya, mutagira ngo barukaraba nk'aba bapfa kumena amaraso, barugasaye bebe na bankonje twajyaga tugira ngo mpera bukonjo n'ibindi. Umwana ntiyari kukwima kugira ngo bukonjo ninde. Abana bapfaga kuvuga nkonjo bari babizi. Nabariko nubwo batabyihaga n'umurage wakavukire. Niba umwana avuka ahantu akavukana amaraso ya se, Isa yavukanya ya se, birumvikana ko uwo mwana araturuka muri sekuru nk'uko aturutse muri se. Niba amaraso ya sekuru yaratanzwe, niba yari umugirwa, urwo ruhererekane rwakavukire yo mu bigirwamana ruraza no mu mwana, kuko aracyara amaraso y'umwe witanze. Niba uyu munsi tukiri gukizwa umuvumo wo muri Adamu, amaze imyaka mutabara, abantu benshi batanumvikanaho, iya sogokuru wawe w'ejo bundi niyigushizeho. Umuvumo wa Adamu watumye Kristo ajya kubambwa. Uragira ngo uwa sogokuru urakuvaho, nta gitambo cya Kristo kimanitswe, ntibishoboka. Imideri yaratuwe, ibicuma byaragiye. Mwagize ngo byo byagenda gutyo gusa. Dawidi yakoze ibintu. Dawidi yaragiye amena amaraso atari urubanza ya Uriya. Afata abagore. Dawidi yagize 68, abagore 68. Amununi aragenda. Dawidi yatwaye muka Uriya. Yari uwayoboye Uriya, yari ingabo yo kwa Dawidi, yari igisonga cy'ibwami, akaba umusirikare w'ibwami. Dawidi mugihe yanyaze umugore wa Uriya, Imana yabwiye Dawidi ngo iki? Yaramubwiye ngo ndakubabariye, ariko inkota ntizava iwawe. Muntege amatwi munyumve. Arababariwe, ari inkota irahari. Abununi aragenda kunda Tamari mushiki we, aramufata aramusambanya. Uko Dawidi yatwaye umugore w'abandi, niko Abununi yatwaye mushiki we. Mukuru we araza mutera inkota, inkota iri kwa Dawidi. Salomo yaragiye, uretse na Salomo, Aduniya yaragiye atera kudeta Dawidi. Dawidi uko yanyaze uri umugore, niko Abusalomo yatwaye abagore basi abatwara ku karubanda. Dawidi munyumve bera b'Imana, Salomo yaragiye asana abagore 1,000. Uwumwe bavuga ngo ni 1,000 niwe watumye akizwa. Salomo aba bagore baramugushije nk'uko Dawidi yagushijwe na Betisheba. Munyumve, Salomo asaza yashaje yicuza,
Dawidi asaza bamuzaniye witwa Abisagi ngo atagisusuruka ntiyamenya n'uwo baryamanye. Saruma asaza yandika igitabo cy'umubwiriza arimo yatura yabwiye Rehobowamu ngo ujye wibuka umuremyi wawe mu isi y'ubusore, aravuga ngo byose ni ubusa. Yarabigenzuye, niwe muhanga wamenye iby'ibihe. Yaravuze ngo ibi niyo ndunduro y'ibihe, byose byarumvishwe nta gishya gihari. Mwebwe murareho mukabona ibi bintu n'ibishyashya, muragera ku byo mugeraho mukagira ngo ni iterambere. Nibyo, ni iterambere ryawe, kuko ubaho mu bihe bibiri, icyashize n'icyo urimo none. Ikizaza si wowe ukigena, ariko Imana iriho mu bihe bitatu. Ahuva Imana yari ihari, ahuri nonaha Imana irahari, naho uri kujya Imana irahari. Ntihindurwa naho uvuye, ntihindurwa naho ugeze, ntihindurwa naho uri kujya. Iyo yarayeho mbere y'ibihe, nayo mpamvu ari yo mugenga w'ibihe n'iyigena uko bisimburana. Iyo mu bihe rero utabibanyemo n'Imana, ubisohokanamo n'ibigirwamana by'iwawe. Rero kugira ngo winjire mu gihe utari kumwe n'ibigirwamana, injira muri Kristo akwinjize mu gihe. Oriya bone Simonra, Yesu niwe winjira mu gihe cy'umubabaro ugaseka. Niba ujya iwanyu batageze, niba utura ku gasozi batari kujyaho, Kristo wenyine niba utsinda intambara zishe sogokuru, niba utsinda ibyo satashoboye, niba utsinda Karande ya mama wawe, niba utsinda iyo kwa sobukwe na nyoko bukwe, ni Kristo ubibasha. Injira muri Kristo agusohokane mu gihe. Ndagira ngo munyumve, turi ku ijambo rivuga ngo sana igicaniro. Mwebwe murimo murahe kwa Sawuri. Sawuri yaturukaga mu Babenjamini. Benjamini muramwibuka ajya kwica Isamurebye, aravuga ngo uri isega itanyagura, aramuvuma ubwiye cy'imiryango sinjya mu mateka. Benjamini wo kwa Benjamini niho Sawuri yaturukaga. Sawuri Imana yamutumye kugira ibyo akora, arokora ibishishe byo mu Bagage. Ndagira ngo munyumve, arangije abasizi inzigo kwa Gagi. Agagi havukamo Hamani. Hamani yari umwagagi. Moredekayi aturuka kwa Shimeyi umwe watutse Dawidi. Dawidi yanga kumwica, haturukamo Moredekayi aba ingabo y'ibwami. Hari abantu bajya bumva Moredekayi mukagira ngo yari umuzamu w'ibikote n'inkoni ku irembo. Yari umujepu ukomeye bakuri risari, ushaka umwami akajya yadakomanze, uhagarara ku irembo ry'ibwami. Kandi yari umugabo utanga itangaza igihugu kikarara kirimenye. Kirimenye ntabwo yari umuntu usuzuguritse. Yagiye mu ikambere mu gikari cy'ibwami, asanga Bigiteni na Zereshi barimo bagambanira umwami. Zereshi yavukanaga na Tereshi, Tereshi umugore wa Hamani. Tereshi yari musaza wa Zereshi, je pense ayo mazina ndi kuyitiranya ikintu Tereshi na, ariko yari musaza w'umugore wa Hamani. Hamani agira inzigo y'abagagi kubwa ingoma ya Sawuri. Uburyo bishwe nuko byagenze. Moredekayi uri ku irembo abikemuza amasengesho. Bantu badasenga barago. Nta kindi gikuraho guhora inzigo kw'ababi, inzigo imaze igihe. Namwe mukurikira amateka y'isi, uyu George W. Wakabush ajya kurwana na Saddam, yari inzigo kuva kwa se wa Bush. Umwarabu n'umunyamerika bafitanye inzigo nk'iyo. Umwarabu, umunyamerika, abongereza, hanyuma abataliyani. Muzakurikirana amateka muri histoire, bagenda babicuri kukuntu. Mwihangane, si byo nshaka kubabwira ko muribuka uwavumbuye Amerika yari tuwe n'abahindu Christopher Yigeramo bari bavuye hehe Vatikani. Aba bahinde bari barimo bajya gukoronizwa. Kuki mudatekereza impamvu umuhinde atakoronijwe n'umunyamerika, uretse ko abanyamerika nabo ubwabo bari muri nabo bakoronijwe, akajya gukoronizwa n'abongereza? Ibi bintu mugenda mubigenzura. Kandi Amerika itangira yatangijwe n'amadini y'umwuka wera. Muzasome kuva kwa ba Kennedy bagiye bareba uko bazapfa umwuka yabahagaze imbere, kuko batari bazi ibyihishurirwa n'imyuka ibyari byo. Bajya kureba Abisirayeli baravuga ngo nibo bagira abahanga bazi gusobanura ibihishwe no kumenya
imana zibana n'abadafite umubiri. Mu gihe bagiye kubwira Abisiraheli bashidutse basabanye na za Eliyeni, n'uyu munsi nizo ziri kubayobora, ntizishobora kubatwara mu cyerekezo cy'aho Imana ibajyana, kuko nazo biri kontre n'Imana. Niho uwandika aba Efeso yavuze ngo nabategeka isi y'umwijima bafite imbaraga zo guteranya no gukuramo uwo badashaka kwabaho ntabaho. Sibyo si, naringendereye byinshi, ariko nagiraga ngo mvuge kuri aka gatoya. Sauli yavaga mu Babenjamini, ni munyumve uburyo Karande zikurikira, kandi Benjamini ni iseka, Dawidi akava kwa Yuda, kandi Yuda ni intare, nta sega igomba kuyobora ishyamba intare ihari. Hagombaga kuva uwo mu isega intare kimi ingoma, kuko ni intare iyo mu muryango wa Yuda. Uyu Yuda nawe avuye he? Mu bisome Yuda yanze gutanga umwana bawonani, Tamari aramutega, kugeza ubwo Yuda kuko yuriye uburiri bwase. Muzasome bajya kumuvuma Isa amubwira ibizabo ko yuriye uburiri bwase, byatumye ajya kuryamana na Maraya, atanga inkoni, atanga umukandara, umushumi, atanga impeta. Maraya Tamari yatwaye inda. Yuda se yarazi ko iyi nzira hari Maraya ihategera. Umuntu wayobewe n'umukazana Karande iraguhumya n'umenya ngo uyu tugirana isano cyangwa ntaryo. Amaraso arakururana akabatera ubukunguzi, kugeza ubwo Yuda yisanzaho yatanze inkoni n'ubutware. Nimukurikirane namwe mundebere, nimusome reka dukurure none havu bavu kwa Benjamini bavuyeho iteka. Nimukurikire none aha, murebe mu mateka, musakinge haba kuri Google n'ahandi, murebe abanyentambara bo mu Bisiraheli n'aba Benjamini. Nimbivuga muraza kundakare na mutewe, bose bararwana ariko abenshi n'abanyentambara. Muzakurikirane murebe kugeza n'uyu munsi. Igitero cy'abaye Entebbe hagoye murumuna wa Benjamini Netanyahu, niba ari murumuna we, niba ari mukuru Adono, ariko sayo mateka nshaka kujyamo. Ariko mugende murebe uruhererekane, ni nabo banyembaraga bameze nk'abagize igisirikare cya Israheli, ntabwo ari amateka yandi, sinshaka kwinjiraho. Ariko ndagira ngo mbabwire ngo banze usane igicaniro. Reka tugaruka uyu munsi twebwe, wowe nanjye, nta kantu ujyibona kagukurikirana kabaga no ku bandi muri famiye. Ari abantu bazi amateka y'amajyaruguru, abaga uwitwa Nyirarucyaba na Nyirakagari, umukobwa we ari ujya utera ubushinzi. Uretse ko inshinzi ni ikinyarwanda kitajya gisobanuka neza, ko inshinzi bari abakobwa b'abasirikare b'umwami, bari ingabo z'umwami, ariko abakobwa nibo bitwaga inshinzi. Nuko umuntu akubwira agahita avuga ngo ni inshinzi, kuko nta soni bagiraga, bakundaga guhamiriza aho ngaho bakakuvugiraho, bakoreshaga ikinyarwanda ndashatse kuvuga. Nimurebaho mukareba za Rusaka, mukareba aha za Gasabo, mukareba aho tugenda twita amazina, aho twitaga Munduga na Ndurwe n'ibindi, mukareba za Bwanacyambwe na Kinabukunze. Ntekereje aho ngaho ngeze muri Bukunzi, nibuka umugore witwaga Nyirandakunze, bari barirukanye kubera kuroga abana ajya mu ishyamba rya Mwinjiro, abenshi baryita Cyamudongo. Yarira imvura ikagwa, yaceceka imvura igahita. Abahazi muri iryo shyamba, uva mu marembo yaryo unyuriye mu marembo yaho bita kwa Bandetse, winjiriye mu muryango waryo udaturutse hakurya muri za Ntuze, muri za Muhanga, ku mugezi waho bita Mukura Cebe, winjiriye aho utambutse unyuze ku ishyamba rya Pinusu uturutse kwa Bandetse. Hirya ugeze hagati y'aho araho bita muri Nyiramagwane, haba mu igiti bakubitaga hibuye, urusaku rw'icyo giti rukumvikanira mu kigo cyari kiri kwa Bandetse indani. Hari ibintu bigenda bidukurikira, mwebwe ntimumenye ibyo ari byo. Kandi niba abakerarugendo bajya no gusura iryo shyamba, hari ibidendezi by'amazi bigiye birimo abantu benshi batazi. Nge nagiyeyo nkoreramo ubutayu, twigeze twasengera ikabucuku, twagiye mu giterane ahantu bitaga RY'UMUKANGUZI, abantu badutera amabuye akajya amanuka adatoboye ibati, adatoboye parafo, akatuga iruhande, ibuye rikaza rikakugwaho. Abantu bafite imbaraga, mwebwe muracyari aho muri kwa Cinara Yesu, ntibitsindwa n'icyo gusa, kumenya ubutware bukurimo no kubukoresha ni ikindi.
Gutunga Kristo ni kimwe no kugira impinduka za Kristo zihindura ibyo urimo ni ikindi. Ijambo ry'Imana wamenye ni nk'inkota waguze. Nuyifata ukayirambika ku runyanya ntabwo izarukata. Irakora mu ijambo harimo ubutware. Bakongomane wanasendi kisu kisu ntabwo ushobora gufata icyuma kuto ngo kirambike ku rutoryi kirukate. Birasaba ngo kigire ugikoresha n'ijambo riri mu bizera. Birasaba ngo uwo uririmo amenye icyo arikoresha, ubutware bukurimo, umenye icyo bukoresha. Pawulo yavuze ngo iki? Yavuze ngo iyo umuragwa akiri umwana ngo ntagire uburenganzira bwo gufata umurage, ngo uwo murage uburu w'abagaragu ngo kugeza igihe umwana kuri. Hari umurage twahawe w'imbaraga ariko ingo ziradusenyukana, uratwara inda zikavamo. Hari umurage w'imbaraga wari ufite kuko waratanzwe, ugomba gutanga amaraso. Baterekeraga kwa ryangome ry'ababingabanyundo, murabizi, bavagayo bakabaha ibivuma, imiravumba, imiko, imiyenzi n'ibindi bakabiteraho. Bamwe murabizi muhinga imigozi y'ibijumba mugashingamo ngo unyuze matabi babura, mukizera ko umuyenzi uri burinde ikijumba, mukizera ko umukuri burinde cyangwa se umukoniko nuri burinde intoryi. Ibyo mukabyizera, mukizera ko nimushyira mu rubibi nta muntu uzabarengera. Kuki ibyo mwabyizeye mukaba mutumva imbaraga za Kristo Yesu z'uburyo mugomba kuzize? Njya nkunda kuyivuga, muri mwe nta muntu urajya gutega imodokari ngo abaze shoferi ko firikora. Nta uramubaza ngo fire yawe irakora, moteri ni nzima kugira ngo nicaremo ntaza kugira ikibazo, mwicara mu ndege mukaba muzingura guruka ibageze iyo mugiye. Ariko Imana mugira dute yo kuba mu Mana. Indege mutaragize ikibazo cyo kuyicaramo, imodokari mutaragize ikibazo cyo kuyicaramo, abakanishi murabizi n'abatunza mu modokari murabizi. Akagozi gafata fire. Mwagize ngo kangana na kiriya gipira n'akantu gatoya kangana n'uyu muti w'ikaramu, akimbere karimo umuti w'ikaramu, niko ako kagozi kamera, urakandagira ugakurura. Ibyo byonyine birahagije mukizera ko muri bushyike. Ariko Imana kubatwara ntabwo mwumva ko yabageze iyo muri kujya. Karande yaradukubise itubuza no kumenya Imana ari iki. Muzi ikintu gitangaje nuko wemera ibyo wakoze ariko ntiwemera ibyo Imana yagukoreye. Agafunguzo gusa gukataga gutya gusa kapuwanye tu ugakata konyine karikajya mu rugi, uzi kuryamye urinzwe. Ariko se ninde uhagarara ku mwuka uhumeka? Ufite umuzamu, nta muzamu w'urupfu baho, ni Kristo wenyine. Rwose ku buryo umuzamu ashobora kurota nyirurugo akarara ashinze umutwe. Ndagira ngo tuganire. Hari umwero wawe wananiwe gusarura, kandi si uko umurima urumba, no, urera ugasarurwa n'abandi. Si uko akazi kadahari n'abagakora ntibagira impamyabumenyi nk'iyawe. Uribaza kukibandambagiza nkavuga neza simbabwire nabi? No, abiwanyu bashyingirwaga babanje guterekera. None ntubiheruka ntarwo uzabona, nunarwubaka ruzasenyuka. None ntuheruka guterekera ntunasenze. Reka mbabwire mesa kamwe, isi yo yarabimenye utagira umuhanuzi agira umupfumu. Mutazagira ngo abantu bose baraho barice. No, udasenga araguza. Barabimenya abahanga bisi, abasiyantifike bahakana Imana bagendera kuri Bibiliya. Abahakana Imana barebera ku ruhererekane rw'ibihuko Bibiliya yabivuze, kuko nabo bazi uko babihinduye. Uyu munsi amasani 24 Bibiliya ivuga 12, ibyahindutse bahinduye barabizi. Uko umuntu yaremwe barakuzi, uko bavuga yaremwe nabo barabizi, bagendera kuri Bibiliya n'idahinduka. Niyo mpamvu Katolike itigeze itanga Bibiliya. Bukumiseri ni padiri uyisoma ntashobora kuyiha umukristo. Wayikura hese? Roteri niwe wayisomye aturumbuka yiruka avuze induru, aravuga ngo mbonye kwa gakiza ari ubuntu bya indulgencia nimubikureho. Reka ngere hafi mvuge kuri Gideon nsoze, ibi bicaniro nzabigarukaho. Hari igicaniro cya kavukire, usohokana uruhererekane rw'amaraso yawe uturutsemo. Iyo bayatanza yawe aza yaravumwe. Kabiri,
ukubyaye ni ukwita izina, izina ni igisobanuro cy'ubushake bw'uwakwise. Izina naryo rigira igicaniro. Niyo mpamvu Imana itazabahamagara mu mazina mwitwa, unesha azahabwa irindi zina rishya. Niyo mpamvu Imana ikubwiye ngo nguhaye umwana ihita igerekaho ngo uzamwite ngo. Niyo mpamvu yabwiye Mariya ngo uzabyara umuhungu ariko uzamwite Yesu. Elizabeth we nguhaye umuhungu ariko uzamwite Yohana. Manoa uzamwite Samson. Niyo mpamvu Mose yarebye Joshua abona Mose aragiye, ariko arebye Hosea abona n'izina riteye ubwoba, aravuga ngo ntukiswe Hosea mwise Joshua. Imana igiye guhamagara Joshua ntiyavuze ngo yewe Hosea we, yarebye izina Mose yahinduriye Joshua iravuga ngo Yosua mwene Nuni, kugira ngo bamenye uwo ari we, bamenye ko n'Imana yahamije. Niyo mpamvu Hana byara yafashe umwana mwita Samuel, bisobanuye ngo n'uwasabwa Imana. Muzakurikirana amateka murebe uko umuntu agira izina ni nako imbaraga zaryo rikora. Abahanga ba scientific bareba izina ry'umuntu bakakubwira uko witwara, bamenya groupe y'amaraso bakakubwira imico yawe. None niba bo babigenza gutyo bagenzuye mu maraso n'izina, mwibwira gute ku izina mwebwe ritabagiraho uruhare? Mubitekereza mute? Niba science ryo zina riza rikakwafe, mutekereza gute spirituali ritagira impinduka? Abigayire yageze imbere ya Dawidi aramubwira ngo babarira umugabo wanjye ni Nabali. Izina ni ryo muntu Nabali bisobanura ikigoryi. Karebu ava muri Egypte yavuyeyo. Karebu ni umukenazi wo muri Egiputa, ariko yaravuze ngo Imana yanyu yakoreye ibitangaza inaha ndayemera, sinsigarana n'Imana yatsinzwe muri kavukire yanjye, ndajyana namwe mwatsinze uko muzahabwa gakondo, niko nanjye nzayihabwa. Abanyagiputa aravuga ngo genda uri Karebu. Karebu bisobanura akabwa, baravuga ngo uri Karebu. Mutekereza mute Eliya avuye mu Eliya nuwita ishubi, ishubi ya Geriyadi, Geriyadi wabo wa Yefuta, hari mu ntambara, hari mu bibazo, hari mu muyaga, hakaba no mu nzara, ariko nyina mubya yaravuga ngo uri Eliya. Imana isumba byose. Eliya ya ni izina Dawidi yise Imana rivuze ngo nugira itangiriro n'iherezo. Eli ni Imana, biravuze ngo mubyaye mubiye bigoranye ariko sinjye umushyikije. N'Imana isumba byose. Iryo sina rikurikira Eliya riramufata, rimushoboza kunyura mu nzira y'ibyo arimo. Nimutekereze mu nyumve, umugisha mvukanwa Eliya ntiyari awufite, ariko yari afite umugisha w'izina. Agera kuri Elisa ufite umugisha mvukanwa ariko utagira umurage. Oh! Elisa yari afite ibimasa ari guhinga, ariko arebye Eliya w'umusuhuke wahunze inzara yifuza Imana imurimo. Ubaka igicaniro kiruta umutungo, kiruta intebe, kiruta umurage, kiruta akazi, kiruta degree. Igicaniro, oh oh, witeka we, ongera wubaka igicaniro. Eliya yamenye ubwenge ageze ku musozi Karumeli, aravuga ngo kugira ngo mpamagare Imana yumve n'imanuka mwa kino gihugu igaragare, ndayihamagara mu izina ry'imiryango 12 yose uko yacogoye. Afata amabuye 12 ayashyira ku gicaniro. Abanje gukora iki kugira ngo yubake igicaniro? Abanje gusenya igicaniro cya Bayali. Ho, ndaje mpagaruke dusenga. Imana ishimwe, Imana ishimwe. Reka ibi mbibabwire, nuje nshize amanga nkubwirijwe n'umwuka, kuko ndumva umwuka bibaye. Satana z'imbaraga zituro ziri mu gutanga amaturo. Niyo mpamvu yafasha Amadini kugira ngo abahuze gukorera Imana. Amadini agakoresha nabi ibyo mutuye, afata abahanuzi babateka mitwe mu maturo kugira ngo azinure imitima yanyu, munanirwe gutura, mufungirwe aho, mugire ubutunzi butabamwe amahoro. Utatuye ntibyatuma udahembwa, urahembwa ariko ugahangayika muri bimwe wahembwe. Uragwiza ariko ukabibanamo amarira, amarira akabangana n'umutungo ufite, umuruhu ukabungana n'iterambere wagezweho, wagezeho, kuko nta ntera itagira ikiyitera. Ariko se utabarwa n'uwuhe mwami?
Ibi mubikurikirane umuntu wese wakuraga imbuto ibwami mu Rwanda niko byari bimeze mu muco. Iyo yezaga yafataga imbuto akayijyana ibwami bivuze ngo ntiyagira abandi bazabura imbuto kandi imbuto y'umwami hari. Nicyo cyacumi. Ariko mwebwe murakigenzurira mu mirimo idini ryarababwiye ngo mujye mukizana mugishyire mu idini. Yes, ni mugitange koko kirakora. Icyacumi simbi babwiye nkibasaba ndiho mutaragitanga nzabaho mwagitanze kandi kitanahari turiho ko tubeshejweho na Kristo. Umugisha suko muduhaye, umugisha nuko twemeye ibyo mutanze. Yes. Icyacumi cyaje mbere y'amategeko gikurikirwa n'isezerano ko amategeko yasanze hisezerano. Amategeko avuyeho ngo nimugikureho, no, kiriho. Mwebwe mwagize ubwoba kuko gikoreshwa nabi munanirwa kugitanga. Kukimpa mugihe abashumba banyu nta kibazo, mugitange hirya. Ariko reka tubabwire ibi kugira ngo mukire Karande. Wowe wananiwe gutura kuko idini rikoresha nabi ibyo watuye. Nibyo mutuye murashaka kubiherekeza ngo murebe icyo byakoze. Ntabwo ariko kazi kanyu. Ibyo ni mubirekere Eri, bene Eri niba rya kugitambo cy'Uwiteka Imana izakubita Eri, ariko batanze nta kimana izababaza. Wowe watanze tanga kugira ngo usubirane umugisha w'umweru. Fasha impfubyi. Icyo giseke cyari gihari. Nimbivuga nababwiye ngo ndabivuga nkubwirijwe n'umwuka. Mukurikirana Amadini igiseke cy'amaturo yishimwe nticyabagaho mu rusengero. Mukurikirane, wenda ubwo mbivuze ndaje niteranye namwe, ariko ukuri kutuzuye ni ikinyoma cyejejwe. Aho kukubwira ikinyoma cyejejwe nasubira mu mateka tugatera story mugani w'ababandi tugasoza. Kiriya giseke cyasimbuye cyo gufasha abatishoboye. Niho mpamvu mujya mutubwira ngo ituro ry'umutima ukunze iritari ry'umutima ukunda Imana nirihe? Nirihe ritari ry'umutima uyikunze? Ni icyacumi kitari cy'umutima ukunda Imana. Ese uwo dutangana umutima wanga Imana ni ikihe? Ayo maturo yose nayo umutima ukunda Imana ari icyacumi, umuhigo, ayo mwisi ishimwe yari y'abakene muri kurya. Ariko reka mbabwire, aba batishoboye bari kurara barira, aba bafite umubabaro. Hari ibintu bibabaza kubona leta ari iri gukora contribution kugira ngo igaburire abakristo birirwa babaha ibyacumi. Ni ikibazo kubona leta ishyiraho abantu bajya gukura abantu amavunja bafite ahantu abantu basengera. Koko mu by'ukuri umuntu ibatiriguru habure n'umukristo watera umusumari muri iryo bati. Narabibabwiye kurengana kw'abatishoboye amaraso atariho urubanza n'ubutinganyi bimanura Imana kuruta isengesho ry'abakiranutsi. Ibyo bituma Imana imanuka. Ibyo biratuma Kristas niyo tutababwira ngo araje ibyo bizamuzana. Kandi niyo abahanuzi baceceka Imana ntiyacecetse. Niyo bababeshya Imana ntiyabeshye. Niyo mwarambirwa ntirarambirwa. Niyo mwayivamo ntirabivaho. Iracyahari. Ariko kubera Karande turafatwa kuko bukonje nta muntu yari guha. Muzasanga baterekeraga za bukonje juste bamwe babyita nkonjo ba bukonjo n'abande bambaraga ubusa kandi bafite ibyo bambara. Uyu munsi byaje mu iterambere. Urabona umuntu w'umugore umeze neza wakahaye icyubahiro ugasanga nawe ntiyakihaye, ukibaza yibagiwe kwambara, ukibaza byagenze bite. Hari uwo nigeze ngera muri bisi ndebye muri netariyeri kwa shoferi nkabona aho kugira ngo turebe iyo turi kujya, nkabona juste wese n'ubwambure bwajemo. Ndahaguruka muha umwanya ndamubwira ngo icara hano. Arambwira ngo burya nise uranzi ntamwe se ahubwo uranzi wowe. Arambwira ngo rega ngo dusenganire mere. Yewe we! Ndabwira dusengerire mere ukambara gutya. Yee! Ariko Imana irahihangana. Mana y'imbaraga hahandi umuntu ngo rega ntibyancira urubanza. Biragucira urubanza guta umutima wawe utari muzima. Nibyo njyewe nakundaga, ibyo wakunze byose byaraguhiriye, ntabwo wigeze ukunda ngo bagutenguhe.
ngaho nimumbwira impamvu batarengaga imyugariro bazi wanyu mumbwira impamvu nta mugabo winjizaga inkoni mu rugo rw'undi bayisigaga ku muryango nta butware mu rw'undi nyine buri muntu yari afitiye none saba ariko bigenda oya umwami umwe ishyo rimwe urwuri rumwe imana imwe oh imana ishimwe ariko kandi umubatizo umwe n'ikiringiro kimwe muri Kristo Yesu imana irashaka umuntu uri nka Gideyoni umenye ngo bene wacu bari mu buvumo musirigirwa mana umenye ngo amaraso yabo barayatanze ibyo babonye bararaguza umenye ibyo naravuze ngo mujye muduhamagara tubasengere none bitumye mudushiraho isoni hari wamamagara mwaravuze ngo munya mudusengera ndabahamagara simbabone ntago nkuri mu Eden by the way kwicara kuri mikoro ntibisobanuye ngo igihe ushakiye umbone no nta muntu turi mu Eden ry'ibyo dukomba gukora tutabakorera ntabwo ibi turi gukora ari ngombwa ni ingenzi no nta Eden tubafite igihe ni seta dahari Kristo arahari kandi ni gihani seta hari Kristo arahari ubuzani se tugiye kumutuka kwa cinara Yesu ngo none natangajwe n'umuvandimwe ngo mbwira iby'Imana intekerezaho titi imagine kweri oh mbwira iby'Imana intekerezaho umukozi w'Imana hanyuma se ni ngombwa nkubwira ibyo uyite igutekera none se ari kumana uziko tumeze nk'abana bagiraga imbere ya Samusuri ngo nzapfa cyangwa nzarama sinzapfa cyakinyiye gisiga babwiraga ngo nzapfa cyangwa nzaramo cyagira gicya ngo nzaramo cyacuri ku mugaru tibirarangiye namwe muri gutomboza mutata chance nuko twari tumeze ni karande zitwirukankana zituma udashobora kubwira umuntu neza hari umuntu ntuka namwumva nkambwira ndakubabariye nawe siwe niba ari mwene wabona nyirakagare wabigenza gute narabibabwiye naba ari twe mutuka kuko nitwe dufite imbabazi zo kubabariye muzarebe hari abantu bashinzwe kuzenguruka ku ma YouTube channel yose ashyiraho ibe bintu hari nugenda curika igitoki abantu bumva ni jambo ry'Imana bakaba bashinzwe kuri tukaguza kimubizi ko igitutsi cyabaga mu muco wanyu mpangara ngo hangare si ibitabo by'amateka kugutuka mu rusengero ntabwo tibimurebe ibyo byari ibyabo kwirepeta ntacyo byari bitwaye no kugutuka ntacyo bitwaye niyo mpamvu mbireba ngaseka hari uwavuze ngo ni seta bamwe abazimu oh mana we hari uwigeze avuga ngo ni seta rimwe abazimu ngo Yesu ngo uvuze ngo urimo sensa ngo ku buryo umwumva ngo nawe akakumva ngo nuwe abadayimoni yego mwami wabizera ni igitangaza ariko ndabireba nkavuga nti disi uyu nguyu uru ruhande rwe ruramugaye gatambira imana uti umufate hariye mwami umufate hariye mugaye imana uwishaka ni Gideyoni ubona basuzuguye imana yabo imana rurema ubona imana isuzuguritse kubera ibigirwa mana ingo zirasenyutse kubera ibigirwa mana agahaguruka akavuga ngo ngiye habona imana ishimwe nigukure muri karande gukira habona Gideyoni ntiyazihuriye mu buvumo yafashe umuvure awujyana hejuru bawengeragamo vino akubise umuhini rimwe kabiri gatatu arenge mu giti cy'umwera abona marayika amubonye agira ngo n'umwanzi wamuteye marayika arivuga kugira ngo amutinyure aramubwira ngo wa munyembaraga ndetse ugira n'ubutwari Gideyoni aramubwira ngo umugaragu wawe ntabwo ndi umunyembaraga nduwo kwa Yowasi kandi ndi umuherereza naba umunyembaraga gute n'amateka y'Imana yadukuye muri Egiputa ndi umunyembaraga gute Imana itugabije abamidiyani ndi umunyembaraga gute nkora mariyaje ikanga ndi umunyembaraga gute nshora ngahomba buri gihe nyine ndi umunyembaraga gute narubatse rugasenyuka ndi umunyembaraga gute ntera urushundura ntirufate ndi umunyembaraga gute Israheli mbonye niwe waririmbye yaravuze ngo araroba ntagira icyo afata yahinga bikaribwa n'inyoni suko biteze byareza ariko byariwe nande suko utize wariza ariko akazi kari gukorwa nande reka mbabwire Imana ntigisubiza umuntu itanyaza undi kugira ngo Aburahamu abone igihugu Kanani yakivuyemo. Imana igutura umuruho ikawukorera abandi. Hari abikoreye umuruho w'abandi.
hari n'abari mu munezero w'abandi. Yabwiye kuro ngo ikise, yaramubwiye ngo kugira ngo ngukenyeze nzakenyuruze, bivuze ngo umukenyero wawe urahari ariko hari abawukenyeye, kugira ngo ubone nzabakenyuruza. Hajiwe intebe ya Dawidi yari irihe? Dawidi yari ari mu ishyamba, yari yaba yicayeho. Dawidi ari mu ishyamba ariko ebunera ari kwipima ihembe. Ahantu muri legacy hiwanyu hari ahandi mwakabaye kuba muri, hari ahandi wakabaye kuburi, ariko Karande ragufashe. Gideon aravuga ngo singuma mu buvumo, mwafatanye nanjye umwanzuro tugasenga, singuma mu buvumo. Ariko mana y'imbara, Imana ni igitangaza, wowe ukwiriye kumenya ibikuriho kugira ngo bisenye. Kuba impfubyi ntabwo ari cyo gisobanuye ko waba muri ubwo buzima. Ndagira ngo mbabwire iki, igicaniro cyakavukire kirakubita, tuzabishyira ku murongo tubisenyere rimwe, kuko uretse n'igicaniro cyakavukire n'igihugu nacyo kirakwafekta. Dushimiye Imana ko iki turi mu Rwanda rwatanzwe mu maboko ya Yesu nyir'impuhwe. Musinga yararutanze, yaravuze ngo nduhaye Yesu nyir'impuhwe. Imana ishimwe ko uri mu maboko ya Kristo, natwe turakwihaye mwami. Imana ihimbazwe. Aho uriho hatanzwe nande, hari mu maboko yande. Mwirukankira kujya mu migabane, mwirukankira kujya mu bihugu, benshi bagenda nta sezerano, mugatwara inyandiko mpimbano, mugahindura amazina, mukitirirwa abandi, mukajya aho ngaho. Mwihangane dusenye Karande. Wagerayo umwana ntiwongere kumucisha mu mwuka. Wagerayo umwana akajya kuba indaya. Wagerayo uwari umusore ubwira ngo bitaka kubwira ngo ni sawa, mubwira ngo amakora akakubwita ibyo ntibikureba. Ni wowe umubyara. Muzi ikintu Farawo yabwiye Mose? Yaramubwiye ngo nimugende ariko abana mubadusigire. Mose aramubwiye ngo nta n'urwara ruzasigara. None wowe uretse n'urwara yagiye ari wese. Uragerayo umugabo akagenda. Aho siho mwakundaga, hari Karande yaho. Umugabo witwa Namani yari afite ibibembe, aje kwivuza muri Samariya, ahuye n'umuhanuzi w'Imana. Aravuga ngo nubwo utemeye amaturo n'ibitaka, imifuka ibiri y'ubutaka, niba ndi mu ngoro ya Rimoni, databuja nyiyegamije, njye nyora kuri bwa butaka mbumene hasi. Imana nireba abakandagiye mu butaka bwo muri Isiraheli, isajya imbona nubwo ndi muri Siriya ariko mpagaze ku butaka. Mwari mukwiriye gusohokana na Kristo, ukahabana na Yesu. Niwe mubiri wa, niwe mubiri wacu, ugahagarara muri Amerika ariko uri muri Kristo Yesu, akavumura ubutaka. Imana ishimwe. Warukiriye kwicara kuri iyo ntebe ariko wicaye muri Kristo Yesu, akavumura ko kazi. Nawe nibwo ukikageramo none ugasambaniye mu inshuro zingahe? Nibwo ukirwubaka none baguciye inyuma inshuro zingahe? Nibwo ukirwubaka none ukumbuye umwe mu expired wawe? Umuntu wavuze ngo ni expired, Imana izamuha umugisha. Yari expiringe ariko uri kumushakira mu imbaraga. Karande. Gideon aravuga ngo singuma hano, ntago mwaturyana ingano. Aravuga ngo ndagira izo mpisha. Yo, aravuga ngo ntimwazi turyana. Abamidiyani mufite imbaraga ariko ndi njyenyine. Ahaguruka yoroheje. Yo, ntabwo Imana izagukirisha abanyembaraga, wowe na Kristo murahagije. Ntabwo izarebera mama wawe, no. Ntabwo izagendera ku mugabo, si umugore, no. Iyo irihagije, ikeneye kutinyuka ukajya gusenya ibicaniro. Gideon ageze hejuru, marayika w'Imana aramubwira ngo n'Uwiteka, n'Uwiteka ukoranye nawe. Gideon akimara kumenya ko Imana iri kumwe nawe, ndanezerewe. Akimara kumenya ko yize, iyi niyo ntambwe ya kabiri mu Kristo akora. Iya mbere ni ukwizera, kwizera kumuhesha guhinduka. Iya kabiri ni ugusenya ibicaniro bya Bayali, akubaka igicaniro cy'Uwiteka. Aragenda asenyera Bayali. Bayali yari Imana ishinzwe intambara. Baravugaga ngo niyo basenga bagiye ku rugamba, ikaba Imana yabahaga imvura n'izuba. Ashera bavugaga n'Imana kazi, bavugaga ko ari umugore wa Bayali jiste byaruzuzanyaga. Ntabwo ndi bujye muri aya mateka, ariko yari Imana ngo itanga umwero w'imyaka kabiri, igatanga igikundiro ku bagore, n'icyo bita cliente, abantu bashakaga gucuruza ngo bunguke, bajyaga kuramya Ashera. Yari Imana kazi. Ezeberi yari yarazanye, nawe ashaka muri Isiraheli yayishyiriye aha, baramubwira ngo nkuzaniye Imana z'iwacu.
Gideon arangije arareba aravuga ngo menye ku Imana yacu ariyo y'inyamaboko. Aravuga ngo bayari bikubitaga ibe ndakuri tuye. Igicano cyawe ndagisenya. Kandi aho wari wubatse bayari niho Imana iri bwubakwe. Umuryango wari uri mu imandwa guterekera no kuraguza niho Kristo ari buture. Niho umwuka manukira. Urugo rwari rusenyutse nirwo rukenewe kubakwa. Gideon aravuga ngo aho ashera yariri ndiho igicaniro nyubaka kandi ibyo senyesheje ibyo senye kuri yashera ndabihindura inkwi zitambira Imana igitambo bivuze ngo umuriro w'Imana ni wake kandi gutwikwa kw'inkwi za ashera birasobanura ngo ntizongera kubaho mu maso yanjye Mana dusenye ibicaniro by'abasogokuru dukweye ibicaniro by'ubusambanyi ntabwo mubizi uburyo bagiye barogwa gusambana bakapita birora mwagize ngo ni ibintu bipfa kuza yo dusenye ibicaniro by'ubusambanyi dusenye ibicaniro by'ubutinganyi dusenye ibicaniro byo kuraguza kurogwa kubyarinda zikavamo zidakuze gukora ntiduhembwe guhembwa ntibigire icyo bitumare mwami dusenye ibicaniro dusenye ibicaniro byo kurwara indwara zidakira zihoraho ugasanga iyo urwaye kwa sogokuru wawe niyo bagiraga nicyo cyarijije Maria na Marita iyo Lazaro yari yararwaye niyo yari yarishe banyina nase baravuga ngo waje ugakiza ukunda Yesu aravuga ngo yirubahisha data kumwubahisha suko atayirwara si nuko itari bumwice ahubwo nuko Kristo ari buyimuvanemo Imana yubahirwe muri mwe Gideon asenya ashera ngo aragenda isenya kumugoroba si ngombwa ngo utangarize abantu ibyo ugiye gukora ibyo uwo uri bukore bizaba bera itangazo Imana ibaho umugisha Gideon asenyera Bayali na ashera yubaka igicanira atamba inyana hazo yari afite yagiye gukora muzase aratamba igitambo gikorwaho n'ikindi gitambo kugira ngo Isaka ave ku gicaniro nuko intama yabonetse kugira ngo tuve ku musaraba nuko Yesu yagiyeyo kugira ngo Joshua kure nuko Mose yagiye kugira ngo Elisa hanure nuko Eliya yagiye buri muntu wese akeneye gusimbura Imana ikwicaze mu mwanya wawe yo wasingwa byuka sanga bamenye ko umuhungu wari we wasenyeye Bayali aravuga ngo niba ari Imana yirwanirire aramureba aramubwira ngo nkwise Yerobali usuzuguje Bayali. Wiseyaruba usuzuguje Imana yasogokuru wawe uhamije Imana ishobora byose. Yerubari we. Usuzuguje Bayali. Yerubari we usenye ibicaniro bya Bayali. Icyari cyotero cy'Imana umwanya Imana yari kwicara. Uyisubije mu mwanya wayo ugaruye icyubahiro cy'Uwiteka uri Yerubali yo wasaravuga ngo ntiyagira umuntu gukoraho mwana wanjye iyo mana yabo yiburanire Imana ikireba ibyo Gideon nakoze iramubwira ngo noneho ni wowe uzarwanya abamidiyani hari ibyo ushaka kurwana nabyo ariko ukeneye kubanza kubaka igicaniro ukeneye igicaniro mbere yo kujya gutsinda abanza ushaka igicaniro Imana yongere yenyegeze Imana yongere usana igicaniro Imana yongere isana igicaniro ukeneye gukira indwara banza usenye igicaniro kigutera indwara ukeneye umugabo senye igicaniro gituma mudashaka ukeneye kubaka mugakomera senye igicaniro cyatumaga ingo zitabaho senye ibicaniro Mana duhakanye izindi mana zitari Uwiteka. Duhakanye andi maboko adaturuka ku mana. Duhakanye andi mazina atabonerwa mu kwizera. Dusenye ibicaniro bya Bayali. Mu izina rya Kristo Yesu turagushimiye. Uri Imana y'ukuri, uri Imana y'urukundo. Kiza uyu muntu kubw'ubuntu bwawe. Kandi ubaho umutima uhindutse. Kandi ubaho ubuzima buhinduriwe amateka. Kugira ngo aho bahagaze habe mu cyanya cyawe. Ndagushimiye mwana. Bibe kubwawe none niteka ryose Yesu Kristo. Amen. Imana ibahe umugisha.